uyu munsi tugiye kuganira ku bijyanye n'isemurwa rya Qorani ntagatifu mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Murabizi ko Qorani yamanutse mu rurimi rw'Icyarabu, ariko igenda ihindurwa mu ndimi zitandukanye zivugwa hirya no hino ku isi. Ni muri urwo rwego rero n'Abanyarwanda batasigaye inyuma nabo bihatiye gusemura iki gitabo gitagatifu, aya magambo matagatifu y'Imana mu Kinyarwanda, kugira ngo abumva ururimi rw'Ikinyarwanda nabo babashe gusobanukirwa ibikubiye muri Qorani. Ni muri urwo rwego twatumiye umuyobozi akaba ari Shehe Abdulkarim Harerimana, muramuzi mu nzego bwite za Leta, ariko yagize n'uruhare rukomeye mu bijyanye n'imirimo yo gusemura Qorani y'Icyarabu cyangwa se Qorani ntagatifu yanditse mu Cyarabu, mu kuyishyira mu rurimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo n'Abanyarwanda babashe kuyikurikira. Ni muri urwo rwego rero twamwegereye nk'umwe rero mu bari bagize inama y'abasemuzi kugira ngo adusobanurire uburyo iki gitekerezo cyaba cyaravutse ndetse n'uburyo imirimo yo gusemura Qorani yaba yaragenze. Qorani nk'uko rumaze kubivuga mu kanya yamanutse mu rurimi rw'Icyarabu hashize imyaka irenga 1400. Ntabwo yahise isemurwa mu zindi ndimi ako kanya, ariko kuko Isilamu yagendaga yaguka ikagera ahantu hatavugwa Icyarabu, abinjiye mu idini muri ibyo bihugu bifuzaga ko bamenya igitabo bamaze kwemera igasobanurwa. Byatangiye kera rero hashize nk'imyaka 20-25 imaze guhishurwa. Nyuma yaho rero ku Isilamu yagiye yaguka igera i Burayi bayishyira mu ndimi zaho, iza muri Aziya ishyirwa mu ndimi zaho, Isilamu igera muri Afurika. Njye ndibuka ibisobanuro bya mbere bya Qorani nabonye mu rurimi rwa Kinyafurika yari yo mu Giswahili, ngira ngo yanditse imyaka za 60, yasemuwe na Sheikh Abdullah al-Farisi. Nyuma nza kubona isemuwe mu Kigande na Sheikh Abdurazak Matovu, ariko ngahora ngira igitekerezo kuki Qorani twe tutayisemura mu Kinyarwanda. Hari n'abandi ariko bagiraga ibyo bitekerezo na buri gihe genyine, ku buryo umwe mu banyeshuri bacu witwa Hassan yatangiye kuyisemura mu Kinyarwanda anakora akazi keza. Ariko mbere ye hakaba hari abandi bagiye bayisemura ibice bice bikeya. Ndibuka nka nyakwigendera Sheikh Rwabakika Suleiman yasemuye igice cya nyuma cya Qorani juzi ya 30. Hari umuvandimwe Idrissa Baringe afatanyije n'uwo Sheikh Rwabakika bigeze gusemura igice kimwe cya Qorani, isura yitwa Mariam, ariwe Bikira Maria bishyira mu Kinyarwanda. Hari abantu, hari umuntu w'umugororwa wari ufungiye muri prison ya Byumba, nawe wagerageje kuyisemura ariko ayikuye mu Gifaransa ayishyira mu Kinyarwanda, dusanga irimo ingorane nyinshi cyane. Nyuma rero igihe kigeze cy'uko inkono ishya twaricaye turatekereza, hari muri 2003. Reka twicare dusemure Qorani tuyishyira mu Kinyarwanda. Umuntu umwe ntabwo yabivamo, kuko Qorani irimo ubumenyi bwinshi cyane, mu kuri bwinshi cyane. Burya ntabwo byose tubyita idini, ariko burya harimo ibijyanye na politike, harimo ibijyanye n'ubukungu, harimo ibijyanye n'ubumenyi bw'isi, harimo ibijyanye na siyanse muri rusange, uburyo umuntu aremwa mu nda ya nyina, uburyo akuriramo, uburyo harimo ibijyanye n'ubuhinzi, harimo ibijyanye n'ubucuruzi, harimo ibintu byinshi cyane. Umuntu umwe rero kuyisemura ntabwo byamworohera. Ubwo uwo munyeshuri wacu Hassan amaze gukora gusemura ubwo bwa mbere, yagiye anshyiraho ikintu gisa no kunsunika mu kuri. Bigeze ndavuga nti ariko iki gitekerezo cy'uyu musore ko ari cyiza, uwacyubahiriza. Ubwo initiative ya mbere nakoze, naragiye nyobora isengesho mu musigiti
Al-Fatih uriya wegere onatracom ntangariza abayisilamu ko icyo gitekerezo gihari kandi ko tugiye gutangira ndetse nanasaba yuko dukora inama mu musigiti wo kuri centre culturel islamique ari abakoze kwita kwa Kadafi yitabwirwa n'abayisilamu turicara ntangana amazina y'abantu numvaga ko dushobora gufatanya kugira ngo dukore uwo murimo abantu rero ngira ngo no mu gitabo barimo nanditse amazina 15 icyo nari nshingiye ahanini kuko nanabazi bose n'ubumenyi bwabo n'ubuhanga nari nsanzwe mbazi yo mu bintu binyuranye buriya abantu bose hano mu Rwanda tubita abashehe ariko burya ntabwo babarize bose ibintu bimwe hari ababarize amategeko hari ababarize idini nyirizina teolojiya nyine hari ababarize ibintu bijyanye n'ururimi rw'icyarabu hari ababarize ubumenyi bwa Qoran yonyine gusa abo bose twarabahamagaye turabifashisha ariko tuze guhamagara n'abayisilamu tuzi ubuhanga mu Kinyarwanda cyane cyane bigisha n'Ikinyarwanda tuze guhamagaramo n'abasaza b'inararibonye bazi ururimi rw'Ikinyarwanda rwonyine cyangwa se n'urundi rurimi rumwe ku buryo Ikinyarwanda cyabo kikiri umwimerere kugira ngo baze badufashe uko niko igitekerezo cyatangiye mu mwaka wa 2003 mu musigiti wa Onatracom hanyuma no ku musigiti wa kwa Kadafi ubwo rero mu cyumweru cyakurikiyeho uko turi cumi twatangiye turi abantu nk'icumi cumi n'umwe babandi babahanga mu Kinyarwanda tutari twabazanamo turicara turatangira rero gukora twashatse mbere gukoresha kiriya cyari cyanditswe n'umunyeshuri wacu Hassan dusanga biratugoye cyane kuko twasanze uburyo yakoresheje bugoranye ku bwacu kubwumva duhitamo rero gukoresha ubwacu uburyo twahisemo twenyine aribwo bwo kuvuga ngo wari uyoboye komisiyo ariwe jyewe ko najya nsoma umurongo wa Qorani uko wamanutse mu cyarabu nkawusemura mu Kinyarwanda uko mbyumva ubundi rero impaka zigatangira iryo jambo bavuze aho ngaho turabona ridakwiriye ririya washyize hariya turabona atari ryo tukajya impaka ku buryo rimwe na rimwe twamaraga no ku murongo umwe umugoroba wose isaha nzima amasaha abiri ndetse n'atatu rimwe na rimwe tugataha tutawurangije tugende twegere dutekereze ejo tukwere tukagaruka gutyo gutyo tumaze gukora buriyo ya mbere rero nibwo twahamagaye abo bahanga mu Kinyarwanda batangira kudufasha rero kugenda bakasora imyandikire n'amagambo amwe n'amwe tuba twarakoresheje mu mwanya utarabayo gutyo kugeza igihe turangirije byadufashe imyaka hafi 8 Qorani ubundi ifite ibyo twise ibice ni juzu niko bivuga mu Giswahili ariko mu Cyarabu ni juzu ni 30 ikagira sura mu Cyongereza ni chapter cyangwa chapitre mu Gifaransa izozo ni 144 izo juzu zirangana nta ndende kurusha indi cyangwa nta ngufi ku yindi ariko chapitre zo kwa ari 144 ziratandukanye hari ziza ari ndende cyane ikagira aya aribyo mu Kinyarwanda bakunze kwita imirongo cyangwa verse mu Cyongereza cyangwa verse mu Gifaransa iyo mirongo hari sura igira imirongo myinshi ikaba na ndende nk'isura ya kabiri yitwa Al-Baqara mu Kinyarwanda yitwa inka ifite imirongo irenga 200 ku buryo ifata amajuzi abiri yose ukongeraho hafi ni cya gatanu cya kirindi juzu iyo ni sura ya kabiri ariko nk'isura ya mbere Al-Fatiha urufunguzo ifite imirongo 7 yonyine ku buryo burya buri muyisilamu wese abayizi mu mutwe ndetse abenshi n'ibisobanuro byayo baba babizi
ariko wagera nko ku sura ya nyuma chapitre ya nyuma ya Qur'an yitwa Anas abantu ifite imirongo itatu cyangwa itanu nayo ni ngufi cyane gutyo nkuko maze kubivuga hari nindi yibanziriza yitwa qul huwallahu ahad surat al-ikhlas ifite imirongo itatu nayo akaba arimo mu ngufi cyane muri Qur'an ntabwo rero zireshya mukuri izo sura za Qur'an na ayu bwazo rero ntabwo zimeze zifite ya minzani mujya mubona mu bisigo uzarewe uyu muntu avuga ibisigo ni ijwi ry'ikintu rigenda imirongo isa iba nkaho ingana n'amagambo agenda afite intera runaka agenderaho Qur'an ntabwo rukunguka iteye harawo rero usanga umurongo muremure harawo usanga umugufi cyane urugero naguha rw'umurongo mugufi cyane nko dusanga muri sura yitwa Ar-Rahman nyirimpuhwe ijambo rimwe gusa mudhamatan yavugaga ku bustani bubiri uzaba muri muri aljana muri paradiso ukuntu buzaba bufatanye usanga hari ikigunda ariko ukasanga n'undi murongo muremure usumbi yindi yose usanga muri sura ya kabiri nanone Al-Baqara no murongo ujyanye n'uburyo abantu bagurizanya uburyo unafata umwenda ku wundi muntu cyangwa ku kindi kigo cy'abagitanga imyenda uburyo bigomba kugenda kwandikirana bisa n'amasezerano kuba hari abahamya bemeza ko icyo kintu cyabaye kumvikana umwanditsi kumvikana ku munsi wo kwishyura nibindi nk'ibyo ngibyo umurongo usanga ari wo muremure kusumba indi yose yo muri Qur'an uko rero muri make niko Qur'an iteye ku bijyanye n'uburyo bw'imyandikire musemura Qur'an muyivana mu rurimi rw'icyarabu muyijyana mu rurimi rw'ikinyarwanda twagira ngo mudusobanurire byari byoroshye gusobanura icyarabu ukijyana mu kinyarwanda biragoye cyane kuko n'indimi ebyiri zitandukanye mukuri zidafitanye isano rya hafi ndabizi yuko hari amagambo y'icyarabu yagiye yinjira mu kinyarwanda abantu bashobora kuba batanazaho yaturutse nk'ijambo isoko isoko hari ahantu abantu bacururiza bakanahahira ubugiye n'icyarabu ni suku rigomba kuba ryaraturutse mu bwarabu rikagwa mu rurimi rw'igiswahili maze igiswahili cyaza mu Rwanda abanyarwanda nabo bakaritwara hari nandi magambo makenge mbona mu kinyarwanda ariko atari inkomoko atakomoka mu kinyarwanda neza neza usanga akomoka mu cyarabu ariko ni make cyane ndetse n'iri jambo ryaje nkeka yuko ryazanywe n'inkotanyi ijambo afande burya rikomoka mu rurimi rw'igiturukiya ariko rinyura mu cyarabu rikoreshwa cyane muri Egypte no muri Sudani urumva yuko rero ryaje kugera no mu giswahili ubahanga tukaba turikoresha bisobanura nyiricyubahiro indaki burya ni icyarabu ni khandaq n'andi magambo nk'ayo ngayo ariko icyarabu mukuri ni ururimi navuga ko n'ubukombe mu ndimi rumaze imyaka myinshi cyane kandi ni ururimi rufite ubuhanga bwinshi cyane rifite na ubuvanganzo burimo literature y'icyarabu irahambaye cyane ku buryo mu rwego mpuzamahanga yemewe n'abafaransa uzi ko ururimi rwabo barukunda cyane bakanarwubaha bakavuga ko rugira na literature nziza cyane ariko iyo bageze ku cyarabu hari ubwo bashaka kunama kuko n'ururimi rukize kandi rukize cyane ushobora gusanga nk'ikintu kimwe gifite amazina nk'umunani icumi cumi n'abiri kandi hari akantu nk'intare urugero ifite amazina arindwi ariko uko ari arindwi ntabwo ari buri ntare yose ushobora kuyita wenda hari izina rusange asad ariko ushobora no kuyita dirham
iyitwa dirham ntabwo ari ngomba ko ibisa nindi harakanwenda kakabara gato ibifitemo nibindi nkibyo ngibyo kayitandukanye nindi shobora kuba mu guhiga kwayo yagaragaje ubushobozi kurusha indi gutyo kubikura rero gufata urwo rurimi cyane cyane Qur'an kuri mu rwego rwo hejuru cyane urwo rurimi ku buryo n'abarabu bwabo bakenera kwigishwa Qur'an kuyisoma no kuyisobanukirwa abarabu bwabo so kuvuga ko kandi bavuga icyarabu ntabwo ari buri mwarabu ko yafungura Qur'an akayisoma agahita yumva ko kanya oya ubuhanga irimo bwo hejuru cyane nawe arayigishwa harimo rero ingorane zitoroshye mu kuri nicyo gituma ashobora no kwemera yuko harimo aho tutanogeje neza harimo harantu harimo udukosa n'ubuyo nyisoma ndatubona kandi twaragerageje mu byo kushobotse mu kuri nakubwiye ko twamaze imyaka 8 turi kuri kano kazi tumaze kurangiza brio ya mbere na nimishandiko myinshi cyane urebye ni ikintu kingana gutya ariko ndayifite hano ndayibitse ntegereje ko umenya neza ko archive za muri ziteguye neza kugira ngo nze yibashyikirize izo ngorane urumva ko twahuye nazo mukuri urumva ko twifashe n'izindi ndimi ni nacyo gituma ubona nimba warashoboye kubona akanya ko kuyisoma hari amagambo imwe namwe twagiye tuyasiga kuko yakabaye mu cyarabu kuko hari impamvu ebyiri ya mbere no kuba ari amagambo nubwo yari icyarabu ariko yahindutse amagambo ya kiisilamu agakoreshwa mu buryo bwa kiisilamu ari amagambo ushobora kwita ko ari amagambo y'idini ariko noneho hari n'amagambo twaburiye ibisobanuro mu Kinyarwanda mukuri nk'ijambo natanga urugero ni ijambo zara zara ni atom twaragerageje mukuri tura biratunanira wenda ubu ngubu mu Rwanda hari n'inteko y'ururimi n'umuco ishobora kuzatufasha mu minsi itaha kuko iyo wanditse igitabo ntabwo uvuga ko buryo kuba kiba cyarangiye burundu iyo ukoze edisiyo ya kabiri ya gatatu hari ubwo ugenda ugerageza gutunganya kurusha ibya mbere ariko mukuri kari akazi gakomeye cyane kandi cyane mu kiganiro cooking at home cy'uyu munsi tujye kubagezaho uburyo ushobora kudapfusha ubusa umuceri hari uburyo butandukanye bwo kurya umuceri ariko noneho wa muceri watetse ugasigara ku meza aho kugira ngo upfushe ubusa hari uburyo ushobora kubyaza umusaruro kandi ukaba wavamo irindi funguro ryiza ni muri urwo rwego muri iki kiganiro tujye kubagezaho uburyo ushobora guteka umureti muceri ibizwi nka egg fried rice ese waruzi ko umuceri watetse ugasigara ku meza ushobora kuba ifunguro rya mu gitondo rizwi nka breakfast mu gihe udafite uburisho nk'isosi cyangwa se izindi mboga dore ibyo ukenera kugira ngo ushobore guteka umureti muceri bizwi nka egg fried rice dufate nk'urugero ugiye guteka ifunguro ry'umuntu umwe ibyo ukenera ni ibi hari nk'amagi abiri cyangwa se atatu mabisi uyu ni umuceri uhiye neza wumutse uba wasigaye kumwe twabivugaga ikintu ukenera ni seleri ndetse na poivro ibi ni ibitunguru by'umutuku hari umunyu kandi ushobora no gushyiramo urusenda si ngombwa iyo utarurya iyi pano yacu murabona ko yamaze kugera ku mashyiga usukaho amavuta make y'ubuto ugategereza ko ashya mu gihe tuba dutegereje ko amavuta yacu ari kuzikwa afata ubushyuhe gatoya icyo gihe utangira kuvanga ya magi hamwe na poivro ibitunguru za seleri utibagiwe na rwa rusenda iyo ururya mu gihe utarurya ushobora kurwihorera
niba mwibuka neza kuri ya mavuta twasutse ku ipanu iri ku ziko icyo gihe usukaho wa muceri ugatangira kukaranga buhoro buhoro umuceri wasutse muri ya mavuta ntago ugomba gushirira cyangwa ngo uhume ahubwo uhita usukamo ya magi wavangiye mu bya birungo bindi byose iyo umaze gusukamo amagi muri wa muceri agenda afatana nk'ibisanzwe kuko ari amagi utegereza akanya gatoya kugira ngo wa mureti use nk'ufatana na wa muceri mu kanya turaje duhindura uyu muceri wacu hasi hajye hejuru kugira ngo impande zose zishye neza Iyo umaze guhindura hejuru hakajya hasi utegereza nk'iminota iri hagati y'itatu n'itanu kugira ngo amagi ashye neza ahwane na wa muceri. Nk'uko mubibona wa muceri wamaze gushya wahwanye neza neza na ya magi ndetse na bya birungo bindi twashyizemo. Hakaba havuyemo icyo twise umureti muceri bikaba bizwi nka egg fried rice. Aho ushobora kongeraho na ka salade harimo nka karoti mu rwego rwo kugira ngo wongere appetit ushobora gushyiraho umugati ushobora gushyiraho urunyanya ahasigaye ugashaka icyo kurisha yaba icyayi fanta jus cyangwa se uyu mureti muceri wanawuriraho nk'ibiryo bisanzwe guteka ubu bwoko bw'umureti muceri bifata iminota iri hagati y'icumi na cumi n'itanu. Nizere ko ku bantu bakunze gusigaza umuceri ku meza ubu bwababera uburyo bwo kutawupfusha ubusa ahubwo mukaba mwawubyazamo ubundi bwoko gifunguro kandi byoroshye kuritegura رحمن رحمن ساعدني يا رحمن
اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو املي لله ولحفظ كتاب الله من اول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن اصبك ما يدوشو لبني ما يسنسي نوجين يا قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان تكبير تكبير للحافظ وهو صغير وضاء العين قرير يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن اصبك ما يدوشو لبني ما يسنسي نوجيني رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا حصنا وهدنا بدنا صدري قرآن املأ قلبي